Nta n'agapeti ncyuye. Nabwirije abatindi, nabwirije abahanya. Umugore wanjye abanza azane. Araryoha yera tuba zitazamuka niba bamana. Yego nguzu. Iyo ntashye mvugo ntabwo mfite na metero mvugo. Iyo ntashye naciye. Rero wanakuzenye uragira ngo bigende. None se wagura ikindi kintu ubu hano ni ibintu. Ako ari kugira biyeri. Nakuzanira biyeri shusho. Yego. Ureba se. Ndakwemera. Nkunda jewe, se ubu. Ndakwemera n'izina ry'Imana zigukubeshya. Yego nguzu. Yego nguzu ntabwo. Shewa waramukunda. Shewe wanjye. Njyewe buriya iyo ntashye nageze muri aka rumwe kano. Niyo ndyamye ndota nabi. Aho ijya ijya ni icyo cyo bamuwe. Umusore pe ariko ntashye yongera telefone ishaka. Shusho bitameneka ibintu byacu Yesu. Narageze none nusura umutekano. Ibibazo by'ibyo. Waje gusinda ejo komyo nawe kumuha mwana n'ikintu. Uwo mutangiye gutuna. Njyewe. Shusho nawe ubundi. Ariko mwageze hano ka mbona Njyewe uvuga ngo Ntabwo nshobora gusiga hano ngo ncanga gutya ngere nageze mu. Cyangwa ni izi ngizi nyine ziba zabagize gutyo. Oya, oya. Aka kanya umpamagaye ubaye gutyo. Mama bebe papa. Nibikiraga Mutima, none ndabona sweetie, biri bwagere mu kamenyeta. Rero ndumva mama agiye kubura nyina narahiye. Ngo Mama agiye kubura nyina. umusore wabonye ko ku ruhombi. Ahubwo reka nkwereke. Shusho. None uretse nabi. Se bahiri wamuzanye ryari? Niwe usunitse ni wowe. Kandi upfuye uramutse. Akamwe Kamwe gusa, eh. Ndaje shusho ndaje. Sha mwatangiye karwa. Ndaje reka ndakubwira. Iriya ruhurura yarayabanze. Genda niba umva. Umutayo Niba nibukiye ko genda ntabwo kaburimbo. Urabona kujyana he? Uze ntabwo. Hano rero nyine nabivuze. Uri muri Amerika. Sheri wari uzi ko muri kumwe? Eh shusho ndaje shusho. Abo shusho ndaje. Ndaje nta kibazo nzanye. Sha nawe mfasha nuko muri iyo ruhurura. Inka yanjye. Niyo mpazite. Ubona ko nakuruka. Ntabona umuntu uheruka mu usiko ngo uheruka mu cyumba cy'amasengesho. Rero njye nagiye no kubasubiza. Ubu turi mu mashimwe akomeye. Eh? Agawe gasohokanye mu Rwanda. Nta kibazo. Barasubijwe bose bose. Nanjye Nawe warasubijwe. Nanjye wa. Uwiteka ahabwe icyubahiro rwose. Amina. Noneho kugenda. Niko. Uyu mukuye. Komera twazanye aha umukuye. Mukuru we nagiye kunyara. Yewe. None ngiye kunyara. Ni umukozi w'Imana rero. Uyu muri mpamvu Warabibagiwe koko. Ahubwo pfukama musenyi. Pfukama hano. Inka zanjye zirisha. Pfukama mama pasiteri. Ni mama pasiteri rwose. Umumama pasiteri uza mu kabari se. Oya, bataraje kureba umukozi w'Imana wariye ariko nta kibazo. Noneho. Imana ikubabarire rwose. Amina, amina shusho. Urabona nonesheje umuturanyi. Umva, hereza ka. Ubu mbona urebana n'icyunzwe. Nari nazindukiye ahantu hari umuntu urwaye wari warembye. Urwaye? Nagiye kumupfira, nari nagiye kubafasha. Baba yaransengeye. Rwose Imana yaje ko hari icyo Imana yakora. Mama pasiteri bamubohereje. Dore yarasengeye ku musozi ngo wategereza. Haleluya! Uzabatelefone ufite. Ntureba koko? Umva, zariya kwakira umusaza. Reka reka sinabasha. Arasenga akakuba. Iyi ni telefone wahise uhagarika. N'ibindi biraje n'umugore byose n'abana. N'ubu ngiye kubyerekwa. Haleluya, haleluya. Nuzuye iteka. Umuntu n'umugisha. Aha rero umugisha zana zana umugisha nakoze rero. Ndanywa amazi, mufite amazi akonje. Amazi akonje. Inyuma yawe dore izuba Ariko rimeze ntabwo nabi. ari nijoro bari y'abasirimu kuko rero murakoze Imana si. Ariko rwose pasiteri barara uzaze umwereke ukuntu wasubijwe. Barara. Amashimwe bari kuza Agasenga kuyamwereka hose. kabarara agasenga kabarara tiyapaye Imana. Ngayo nta kibazo. Kugira ngo sinarengerewe nabi. Arabona nabi. Umva zana noneho nakakandi kakandi kakandi. Zana zana zana. Noneho kugera kwambara umusaza umubwire turubara uzajya usenga wababaraye. Se izi ntebe zaha zo ziriya. Abandi murajya mu rwagwa mujye mu Ugashyira umusaza umubwire uti wabona uwasenga ahubura telefone yawe. Erega arakuza arakwibuka arabizi ko Nimumubwire. ahubwo n'akaboko arahita asenga ndavuga ati ikaze mu izina rya Yesu amina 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 kanamushyira Umva. Araragusengera ahubwo none. Shishura kongera igicupa shana ari yishyura. Mukazima rero reka njye kureba. Genda urebe. Dore n'umunsi uciye iki. Natwe turaho. Tuzabona ko tuje gutanga amashimwe. Nuko rwose. Kandi rwose Imana ikomeze iguhe umugisha. Umubwire uti amasengesho yakomeze nako gazashuka. Ngaho usigarane n'Imana. Yego. Rwose usigarane nacyo icyubahiro cy'Uwiteka. Imana uwashobora Ugende kuyasangira. ugikombeho. Nibyo ra. Aho pasiteri. Ahubwo abantu ari mama pasiteri. Arasenga. Umva wowe. Nawe wagiyeyo gusengera koko. None utamenereza ugashaka. Mutanze Wenda ntuvuye ngo nawe gusiza. Ejo. Uriya muntu wakoreraga amazi. Uriya. Rwose atanyweye inzoga. Mini yari Warangiza yabaye. akaba nambaye. Bariya bantu rero bariya bantu barasenga. Uwo bikunege arasize inzara. Arasenga aho ati amina amina. Reba. Muze telefone nari mfite. Akira. Reba iyo telefone mfite. Iyo nyozi ukuntu bayita. Iyo bayita ngo ni Nawe rero urasenga uzungu ugahenanga mu ntebe gutya. Oya, hano mba nahembutse sheri. Nahembutse cyane. Niba atari ibanga koko kugeza hanze uranyibeta aka kanya. Nyine Mufite umurwagwa. Yenda umukozi w'Imana. Dore uyu yatangiye no gusinzira. Yatangiye gusinzira. Namwe murambeshya ngo aka kanya ngo nibwo muje. Yego, aho urwagwa rwashize. Ikibazo rero umudugudu wacu w'Urumenesha turakora umutekano umusanzu ariko akabari k'uyu mubyeyi aho tugiye rwose ndakwinginze Kuvuga ngo ntabwo bari kintu bishyura habe namba. Ntabwo bari gutanga. Nta habe namba kandi umutekano muke niho uturuka nibo bawuteza n'ubu baba bateruye akabari. Akabari se kamaze iminsi ingahe gakora? N'ubu wabona barimo baduhuruza ibiki byose ariko urumva uyu mudugudu rwose Reka tugere. Turebe. Reka tugere. Tubigishe. Harya hano ngo ni mu Rumenesha. Hano ni mu Rumenesha. Mu Rumenesha mu isibo y'umutwaro akabari k'uyu mubyeyi karananiranye rwose. Reka tugere. Bishyura rwose ni nawo urusaku umutekano muke njyewe mu Rumenesha muri uyu mudugudu barananiranye. Utuza mwica byaremwe. Ubwenge wazanye na sheri. Yewe nza mu kabari njyenyine. Niko mbere y'akazi. Nawe yasinze. Niko yewe izi saha ni sanga izi saha ni sanga. Aho twebwe ntabwo tunywa amasaha tujana. None se mbabaze ntabwo muzi icyo amategeko ya leta y'u Rwanda avuga ku murimo wabyukiye mu kabari ukageza zirya. Ariko ngiye ku kazi. Kubaha rwose. Wari ugiye ku kazi. Ariko icyo kibazo kibazanye reka. Akira musore kubaha njyewe. Nyirakabari ari he? Hano mu mwana anyotewe. Mujye mugerageza umurimo muwushyire imbere. Umutekano usoma w'agaciro. Byibura. Rero twabari muvugane twebwe tuba. Yewe vugana nyine ku kabari. Yewe ndabeshya. Pasiteri se none ko nduzi wica itaritse ku zuba byagenze bite? Numiwe none ndi ku zuba kugira ngo niyanike nume neza. Wakubwiye wageze aho ryari se wowe? Maze nk'iminota nka 20. Pasiteri Yesu ashimwe. Ariko noneho uyu munsi sinzi ko ari buhimbazwe pe kuko nagiye mbwiriza abatindi mbwiriza abahanya mbwiriza abasazi mbwiriza imbwa mbwiriza iki ntahiyo. Utambwira ko nta kintu na kimwe wazanye pasiteri wajyaga ubashobora oya. Ntahiyeho pe sinkubeshya kandi. Ubwo se njye nirirwa mvuga iki? Ubwo iki? Umva mama pasiteri naragenze ndabona umunsi w'uyu munsi barabanza none baratuvumbuye. Ntabwo tutuvumbura njye narakubwiye ngo ahantu hose uzajya wabwiriza utabwiriza ujya unahanira agacupa nuse umugenge nta kabaye nzajya nk'iki none. Rubara kuva mu gitondo ngenda reba izuba ukuntu byandengeye iri cupa ry'amazi naryo ni umukozi w'Imana umwe muri ba bandi umwe ucitse akaboko. Yo wa mushuti we waringuriye. Cyakora nawe Dani yakwibagiwe ngo waramusengeye ngo yaguze agatelefone. Vugisha ukuri. Yamaye ubutumwa ngo mbukugezeho ariko ngo nuko yari ameze nyine nakunda. Uriya muvandimwe ndamukunda cyane. Nabonye afite impano, afite impano y'ubwubatsi, afite impano y'ubuzamu, afite impano yo gusenya, afite impano yo gucana inyuma, afite impano nyinshi. Tuzamusengere. Niyo gucana inyuma. Tuzamusengere rwose. Tumuhitiremo iyi banza nyine wica iyo ngwaga si mbwira nuko nanjye umpe numve atinye kugapfundura. N'abapasiteri gasomeho ni akaji. Aya mahanya y'amazi. Naho undi uriya muvandimwe tuzamusengera ahitemo impano, mu mpano nyinshi afite azahitamo imwe. Aka kantu kuko nawe kajyana umuntu mu mwuka. Ubu ndi kumukura neza, nkamukura mu maso yanjye, nkamureba, nkabona akeneye imirimo, ibitangaza. Uzirikana umukozi w'Imana. Nuko ariko nyine wumve ngo nta kindi kintu nzanye na kimwe, niwe duhuye arambwira ati rwose pasiteri munshyirira aka kantu, nuko nanjye ndashogoshera ndaza. Freddy, reka noneho tujye mu rugo aha rwose ubu ngubu ukarangiza mu gitondo. Reka amagambo turiko tuvuga ntabwo wavuga nta kantu wasinyweye, ntabwo bishoboka. Ariko rero twavuga twagira ubitekerezo neza, ubanza bashobora kuba baratuvumbuye. Tuzimuka Dushaka ahandi hantu twimukira. muri Kigali, tuzajya Rwamagana, tujye za Gatsibo, tujye ahantu hose tuzajya. Kuko abakirisitu bina bamaze kutuvumbura rugana. Ubwo bose barakenye. Nsigaye mbona amazi atari yaya. Ubwo barakenye sha. Cyane rwose. Bihorere, bihorere. Navuze urwanga rurandenga. Niko sha. Nyirako kabari. Iyo ukora he? Imyaka amaze n'icyo umutekano kuko n'abaje kuzana. None se yasize umujye mucuruza muri aya masaha? Uko nkorera hano. Zana impapuro zishyiriyeho. Zana impapuro mwishyuriyeho umutekano n'isuku. Intumwa yasize n'umwana. Mama mubizi. Naza umuhe ino gitansi ngiye kuguha. Mwandikire 5000. Tumuciye amande y'5000 kandi tugaruke. Amafaranga munywera aho mwishyura. Ayo mwishyura yose ko muyaga. Ni 5000. N'abandi bose ni urubyiruko. Ntabwo bishyura. Nk'umuntu usobanutse urwishyura. Uyu mugabo ntabwo yubahiriza gahunda za leta. Mwandikire 5000. Ajya abwira umugore we yubahiriza gahunda. Umubwire ko usanga yayishyuye. Kandi bishyura umutekano. Ibi ntabwo ari Bajya mwishyura umutekano, bishyure n'amafaranga y'irondo. Ibi ntabwo ari ibintu. Baramuca amande abantu. Abagabo mwarangi mujye munywa ku masaha. Mujye munywa mu rugero, musige n'amasaha y'ijoro. Ntabwo abantu babyicira mu yose ujya byishyura. Ngaho. Mwiza yego. Dore se mugero ni amacupa ngaho urigeze mugero ni amacupa ngaho ugerageje. Ayagusindisha. Byibura 5 cyari cyese. Yewe. Uvuga ngo igikurikiraho nishyura rero. Uko ubwira yishyura. Iteka ryo nyumva. Umukobwa bite se sha? Amakuru se? Ni meza. Mama se ari he? Hari ahantu yari agiye gato. None se ko hari akantu ajyamo se urakaye yakakubwiye? Yasize abimbwiye. Gira vuba sha, gira vuba. Hanyuma se warege wamuzanye ko atagiye kuzimusaba ego muvana ego rero niwe wimfashe ko rege wamwizaniye bakaba kumunywa abo bandeze ntibazitera bazita salamu alaikum. Ego kuri nagira. Rero bantu b'Imana yishimiye rwose kuba abasaza burya ahantu turi hose tuba tuvuga Imana. Mbere yuko nsoma kuri kano kaji reka basomere ijambo kugira ngo dusome, tuze dusome muri Samweli. Ibice ni 4 umurongo ni uwa 19. Mutuze basomere ijambo. Ikibazo cy'umugore Niba atari za nzoga zanyu ngiye muteze. Ndashaka kubasomera muri Samweli ibice ni 4 umurongo ni uwa 19. Nanjye nagusomera ijwi. Aranditse ngo wino ni umukobanyi kandi nawe wigira uhagaze wirinde utagwa. Wanga ikibazo kunywa inzoga si ikibazo, ahubwo ikibazo ni ukunywa inzoga nyinshi. Uyu munsi wose niriwe ngenda nzenguruka nabwirije indaya, abasinzi, abajura, inzomanzi n'ibiki. Ushatse gutukana akakoresha ikintu Se wicara kugira ngo unywe kano kaji nibura kabashe kumva ko nawe yatuza muri jyewe. Ibitutsi by'ibihekane. Umvana ni icupa nka pasiteri amwe abona yasoma. Arimo arasoma ibintu. Ngo turabakoba twebwe ugira akabayo. Wino ni umukobanyi. Kuba ukwicaye muri iki? Ngo iki? Ngo wino ni Wowe se zimeze ziriya urazibona pastor. Wino ni umukobanyi, inzoga ziraryoha. Kuko yaje nshaka. Agushaka. Ntazi neza gushaka. Shiri wawe. Akunywa akunywa ibitsi gikonje n'abatakubarira ngo. Ubwo shiri we nawe ufite ubushobozi aragutumiza. Kandi nayo mbona yambara mbona. Shiri wawe yayimazemo. Niba mvuga umusheri wawe wumva itoroka we yashyizeho kare. Ntabwo. Gahunda main. Muko ibyo nagutumye wabizana. Wisakuriza pasiteri arimo arasenga buriya ntabwo asenga. Ese ko mbona uzanye agasoni ko nagutumye ubu? Pasiteri. Rwose izo mwari mwantumye za zindi nini zose murazimaze. Ntabwo nakubwiye ko niba nsengeye nkabona na telefone. Niba nsengeye mbona na telefone. Uyu nguyu baravuga ngo yasinze yashize. Wowe. Pasiteri uyu nguyu. Uyu nguyu barara. Uzanye abatabiwe. Atabiwe. Wera avuye mu materaniro Ariko cyangwa avuye mu pasiteri yasinzira ubu ngubu n'ibiki ariko. Aho ngaho ntabwo usengera imigisha ntabwo. Ni umwuka wera. Birekera aho rero ari umwuka wera. Mwihorere uriya. Uriya pasiteri wavugaga. Ntabwo muzi. Wabona rero Yewe ni hano usengera koko. Nta kuntu yaba muri ibi bintu ngo nawe ubure Kuri wa musozi wa musozi. Ari pasiteri se pasiteri. Iyi ni pasiteri ikorera kuri iyi ji. Iyi ni ji irimo umugisha. Uyu ni pasiteri afite yegura wa mini. Urabona dusengera. Ariko wabonye umugore w'umuntu yaje yambaye. Hari umurongo uri kunzengurukamo. Ubabwire basaba Buriya ntabwo nari nsinziriye. Yarimo dusengera. Nari ndi kureba ibibazo mufite. Avugana n'Imana. Nta bibazo dufite pasiteri. Nibyo. Abemera gato mwe. Abangaba. Abemera gato. Ibyawe bivugeho. Amashaka babere hari. Ibyawe bivugeho biri muri iryo cupa. Pasiteri kuri mu jambo Biri muri iryo cupa ubivuge. Pasiteri atazansengera ako Azashuba. Ni abana b'inciramwe. Ishira ninde? Uzasanga se Satani. N'uw'ihene. Pasiteri Ufite ibibazo muri mwe. Arabifite bigiye gukora n'amafaranga basigaye. Ni muri pasiteri kuki utukana? Umwana w'impyisi. Uzabasengere bahinduke abana b'ihene tubarye kuri mushaka. Nagerageje ko wari wasinziriye. Ibyo uri kunywa ngo turabizi. Nta mupasiteri usinzira. Ntabwo kiri wawe. Pasiteri adamwiyerekwa. Imvura ntabwo ngobaye. Nta mupasiteri usinzira. Yasinzira. Ntabwo mwiyerekwa. Sheri icyayi pasiteri ubundi cyakubaye. Uriya yansengeye ngo ni telefone. Umugore bavuye aha yambaye. Ahubwo azansengera n'akandi kaboko Wagira ngo Ngo umuntu yari yambaye Utemera azemezwa n'ibyanditse mu gitabo. N'utemera azemezwa n'iyi telefone wasengerwa. Kandi azemezwa n'ibimenyetso. Ndabwira abantu. Kandi ikiranga umwemera gato wese ufite kwizera guke yemezwa n'ibimenyetso. Ibintu unyweye aho ngaho uri munywa muri. Reba atemezwa n'ibimenyetso bazemezwa n'inkoni. Amina. Inzoga ndazigura gatuma zishiramo. Amina murakoze murakoze. Noneho buri wese mureke agende ariko ntabatumye ku rusengero muzaze rwose. Amina. Amina. Abaseye. Wowe uzajya sheri wowe Cyangwa uzahurire mu kabari. Mwabemera gato mwe. Mwabemera gato mwe. Uwemezwa n'ibimenyetso wese nta kwizera aba afite muri we. Sibyo. Ntabwo nizeye ibyawe. Aho ujya usinda wariye. Yewe ntabwo nizeye ibyawe. Rero rwose mwabana b'inshiramwe muzasanga so Satani. Arongera atukanye. Uwemezwa n'ibimenyetso wese nta kwizera aba afite muri we. Reka ngende, ariko nibura muzaze ku rusengero mbasengere. Telefone niba yibonye, namwe muzaze, n'akaboko kazaza, namwe muzaze rwose. Murakoze, murakoze rwose, murakoze, murakoze. Mugire kwizera kurema. Amina, amina. Utangiye gusinda wikoroga wikoroga. Iranananiye rwose. Yewe. Siyo wayiguze. Bo witubikire. Ishyiraho hano. Aho ubundi wagiye neza wikoroge ubundi urasinda iki bazi. Nibazaga. None Ngiye kubaza. Twishyure. Yewe rero. Turatangiye gusinda. Yenda nazishyura. Leta tunywa. Noneho urabona. Ako sheri mugabo burya niwe wari uri kumugura. Ngira amasengeri umusinga utamusaza utari umusinga. Ngaho Noneho reka nkwereke. Bishyura tugenda rero. Ahubwo kwishyura. Bo twishyura ku ikarita arumva tugendemo icyuma ukantaho. Noneho wowe ubu ndaza kuyitora nzayitore. Irangamuntu se n'ibyari bahereye bayishyura. Urayiguranye urayiguranye. Ntabwo musohoka nimutamereje amafaranga. Kuva mu gitondo. Wazanye irangamuntu kuba ariwe wishyura inzoga twanyweye. Akira. Agapfukamunwa se ngenda. Reka nkwereke. Njyewe ndigendera rwose. Hano urabizi. We ntabwo uri gusohoka. Hano urabizi ko mbabona. Wishyure wishyure inzoga. Shushu nta kibazo. Sawa. Akira. Noneho kera yombi. Noneho wowe usigaranye bane kunyara hariya. Byose ndabisigarana ariko ntabwo uvamo hano utanishyura. Ibi ni iki? Ariko si ubwo nyine reka abazanye kunyara Wagira ngo ndakina. Ntabwo nyine. Yarambitse mu ibanga reka njye kunyara. Icyo atasohotse yampaye. Oya nyine nzi ko nkunda kunywera kwanjye. Ndabizi ariko ntabwo usohoka. Ariko wabonye igihe mwanywereye. Arakumira Kuva mu gitondo.